Kugira ngo mbereke impamvu iby'aya matorero abiri akwiye gukurikiranwa cyane. Papa ntiyibeshye koko, ntabwo yibeshye. Ni irihe torero muri iyi si mwigeze mubona rifite ibitabo byinshi nk'iby'Abagatolika? Wowe nkurikira, guhera kuri nimero ya mbere kurenga kuminuka muri za 20 na ibyo bitabo ndabifite: gatikisimu, kuki abagore bataba abapadiri, imihango ya kiliziya, amateka ya kiliziya, umurundo w'ibitabo byinshi. Jya mu Bapanekoti, ntawe uzabisanga. Jya mu Bametodisite, ntabyo uzasangamo. Jya muri AR, ntabyo uzasangamo. Jya muri Zion Temple, ntabyo uzabonamo. Itorero ry'Abagatulika rifite ibitabo, nta rindi torero ribifite nkaryo. Jya mu Badivantiste munsi wa karindwi, ibihamya by'itorero, imizingo, amigisha aza buri gihembwe, ibyumweru byo gusenga, amavugurura, ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi n'ibindi byinshi cyane. Ngaya amatorero abiri afite ibitabo andi madini atagira. Murumva impamvu z'iby'ayo madini bigomba gukurikiranwa, bigasuzumwa abantu bitonze, bigasuzumwa abantu bitonze. Ubu gahunda ijyanye n'iby'ubuhanuzi mugiye kwigishwa itandukanye n'uko mwari musanzwe mwiga. Bagaturika ibitabo byinshi, Vatise umunsi wa karindwi ibitabo byinshi. Uriya nta mpamvu, nta mpamvu. Reka tuve aho ngaho tujye ku kindi kintu cya kabiri gisa naho gifitanye ibisanira muri ayo matorero abiri. Mujya mubona imitwe y'insoresore zambare, wagira ngo ni abasirikare. Jya mu Bagaturika, uzabasangayo abasikuti n'abasaveri. Jya mu Badivantisi umunsi wa karindwi, uzabasangayo abajiya. Urumva, jya muri ADEPR, hari abo uzabona se? Ntabo uzabona. Jya muri Zion Temple, ntabo uzahurirayo nabo. Jya muri Assemblée de Dieu, ntabo uzabona. Ariko kuki aba bantu babiri bafite ibintu byenda gusa? Ni ukubera iki? Buriya nta mpamvu ihari. Bafite ibitabo byinshi bitagirwa n'andi madini. Noneho ikindi, bafite insoresore zitwara gisirikare, ntabwo biri mu yandi madini. Ubu iby'aya madini ntabwo bikwiye gusuzuma, ntabwo bikwiye gusuzuma. Reka tuve aho ngaho. Iyo ugiye mu Bagaturika, usanga cyane cyane udutabo twinshi twinshi bafite turavuga ibya Mariya. Bafite umugore, reka tubivuge gutyo. Wajya mu Badivantiste munsi wa karindwi, ugasanga ibitabo byinshi amatitire yabyo ngo cyanditswe na Ellen G White, Ellen G White, umugore aha, umugore hariya. Buriya nta kibazo? Abantu ko numva bafitanye ibintu bikwiye gusuzumwa, ko abantu bakwiye kubisuzuma. Icyo si icya gatatu, reka tujye ku cya kane: imishinga.